Igitondo cyiza, ibihe byiza kuri mwe mubana na Connection TV mwese. Mukomeze mugire ibihe byiza nibyo mbifurije. Ndabasuhuza ndi Kigali, ndabasuhuza amasaha y'igitondo twebwe. Ubwaho muri namwe bitewe n'amasaha murimo, mukomeze munogerwe nibyo murimo. Reka mbajyane mu Bugande. Muzana inzu yo gukodesha aho we n'abawe mukwiye kwishimira. Ankwerekeje ni muri Kanombe ahitwa ku Gasaraba. Haratuje, haratuwe ndetse haratekanye, ni hafi y'umuhanda. Ubwiza bw'inzu mpereye inyuma, amaso arakwihera. Temberana nanjye mu nzu nkwereke ibikoresho uzasangamo nuza kuhatura. Muri salon harimo buri kimwe cyose wakenera ngo wumve utekanye. Intebe nziza, ameza, televiziyo ya smart, amarido meza bitangaje ndetse na internet ikwira mu nzu hose. Reka nkwinjize mu byumba rero. Hasi no hejuru iyi nzu ifite ibyumba bine. Buri cyumba muri iyi nzu kirimo uburiri bugezweho, ubwiherero ndetse n'ibindi bikoresho nkenerwa mu cyumba nka garderobe ndetse n'ibindi. Muri iyi nzu wateganyijwemo igikoni kiri ku rwego rwa mbere mu bikoni. Agahebuzo rero, iyi nzu ifite kamera z'umutekano imbere n'inyuma. Mu Bugande inkuru iri kuvugwayo cyane cyane ku mihanda yaho, bunda iyo mvuga imihanda ni online, imihanda ya online kuri social media. Ari kugarukwa cyane kuri General Muhozi Kaine Rugaba, yongeye kuvuga cyangwa se kugaragara ku mbuga nkoranyambaga, yongeye kuzititiza cyane, aho yagarukaga ku ngingo irebana n'abagore bo mu gihugu cya Haiti ndetse n'abasirikare b'abagabo bo mu gihugu cye. Ni ingingo yagarutse avuga ko afite umugambi wo gukemura ibibazo biri muri Haiti by'umutekano n'amabandi, ngakoresheje ingabo ze abagabo bo mu gisirikare cye bakajya gushyingirwa abagore bo muri Haiti. Akavuga ko byibuze nk'ibihumbi icumi by'abasirikare bagomba kujya gushyingirwa abagore bo muri Haiti. Ati "Nguwo umuturambye w'ibibazo by'umutekano muri Haiti." Kaine Rugaba, umugabo uvuga ibintu abantu benshi bakibaza ikiba cyabimuteye cyane cyane ku mbuga nkoranyambaga. Reka mbyinjiremo neza. Uyu General Kaine Rugaba muramuzi ko ari umugaba mukuru w'ingabo z'Ubugande, akaba ari n'umuhungu wa Perezida Yoweri Kaguta Museveni. General Muhozi rero Kaine Rugaba akaba yongeye gutigisa imbuga nkoranyambaga nk'uko nabivugaga, by'umwihariko kuri X cyangwa se Twitter, uko niho akunze kugaragaza ibitekerezo bye. Akavuga ko ubu ngubu amaze kwakira ubusabe bw'abagore n'abakobwa b'abanya-Haiti ngo bashaka kugirwa abagore n'abasirikare b'Ubugande. Aya ni amagambo rero yatangaje, ntabwo yagarutseho ku munsi w'ejo ku itariki 8 z'uku kwezi. Akaba avuga ko ngo yabikoze cyangwa se yabitanze bitekerezo asa nk'utanga ibyo umuntu yakwita ngo nk'amakuru agezweho ku bintu byari byaravuzwe. Kuko muri Gashyantare muri uyu mwaka nibwo amabandi yatangiye guteza akaduruvayo mu gihugu cya Haiti, mu murwa mukuru. Ibi rero murabyibuka ko byatumye hari uwari minisitiri w'intebe akaba yari na perezida w'inzibacyuho w'iki gihugu cya Haiti, n'uwa musaza witwa Ariel Henry yareguye aza gusimburwa uwitwa Dr. Gary Conil. Uyu wamusimbuye ubu ni uri ku butegetsi, ariko noneho ibibazo by'amabandi n'ubundi byarakomeje. Ibi rero by'aka kaduruvayo byagize ingaruka cyane ku baturage b'iki gihugu mu buzima bwose. Akaba ngari nayo mpamvu rero ku itariki 5 Kanama 2023 General Muhozi Kaine Rugaba nawe yagarutse ku biri kubera muri Haiti, arangije atanga n'igisubizo. Urabona ko ibyo ari kuvuga ubu ngubu n'ibyo yari yatangaje muri iki gihe muri 2023. Icyo gihe rero yaciye kuri Twitter, nabwo arandika ati hari umuntu wambajije icyaba igisubizo muri Haiti. Ati undi mubwira ati hanyuma mubwira ko icyaba umuti urambye ari uko abakobwa n'abagore bo muri iki gihugu cyo muri Karayibe, nyine ni the Pay Karayibe cyangwa se Caribbean countries, abakobwa n'abagore umuntu yabashyingira abasirikare bo mu ngabo za Uganda UPDF. Mu magambo ye ati nasubije ko icyaba umuti ari uko nakohereza ingabo zo mu gisirikare cya Uganda ibihumbi icumi zikajya gushyingirwa abagore bose bo muri Haiti. Nibi ati ni ibintu byakiriwe neza kuri we, nikavuga ariko ibi yanditse ku mbuga nkoranyambaga abantu babyakiriye mu buryo butandukanye, ku buryo harimo na bamwe mu bayobozi b'igihugu cy'Ubugande babishimiye bavuga ko babona ko ari nk'igisubizo. Harimo nk'umunyamabanga wa leta ya Uganda ushinzwe urubyiruko n'abana witwa Dr. Balam Barugahala, yavuze ko ngo ari ibintu ngo byafasha cyane mu gukura abo bagore mu kaga.
Ati iki ni igisubizo gishingiye ku guhanga udushya ku bibazo byananiranye. Ni igisubizo cy'ubumuntu. Ati ndatekereza ko ari ingenzi gukemura ibibazo uhereye mu mizi. Ati iki kibazo cy'ubugizi bwa nabi bwari amabandi yo muri IT ndetse n'ibindi bibazo by'ubukene, kubura amahirwe abyara inyungu ndetse n'umutekano muke. Ubwo urumva uyu ni umwe mu bayobozi washyigikiye iki gitekerezo. Uyu muyobozi kandi akavuga ko abo mu ihuriro ryitwa PLU iri twigeze kurivugaho mu biganiro byacu by'ubushize ni Patriotic League of Uganda, ni riyobowe na General Muhoozi n'ubundi ryahoze ryitwa MK Movement cyangwa se Muhoozi Kenya rw'aba Movement. Ngo bavuga ko ngo bwo bashobora gukemura icyo kibazo kikarangira burundu. Kuri inshuro ko rero General Muhoozi Kenya rw'aba yavuze ko nyuma y'ukwezi kumwe kurengaho iminsi itatu gusa ngo yanditse nyine ibyo ngibyo abishyize kuri Twitter ngo amaze kwakira ubusabe bw'abagore benshi n'abakobwa ngo bamusaba yuko ibyo yavuze yabishyira mu bikorwa, akabasha kuba ngo yashyingira aba basirikare ayoboye kwa n'umugabo mukuru wabo akabashyingira abagore bo muri IT. Kubwa Kaine Rugaba rero ntabwo ari ubwa mbere yumvise cyangwa se ntabwo ari ubwa mbere agaragaye ashyira ibitekerezo nk'ibi ngibi kuri Twitter, abantu bakabikoraho comment, abantu benshi bamaze kumenyera ibitekerezo bye ashyiraho biba biri banabyita kuvuga biri bizarre, ariko biba bitandukanye n'iby'abandi bantu babatekereza ko ndi kenshi yagiye ashyira ibitekerezo kuri Twitter, abantu bakibaza impamvu ababivuze rimwe na rimwe agahita abisiba ubundi akongera akatanga ama excuse. Ni kenshi yagiye agaragaza ku ikubitiro yigeze kugaragaza ko yeguye mu gisirikare, nyuma twongera kumubona ari umusirikare. Yigeze gutangaza ko igisirikare cy'Ubugande ayoboye azi neza ko gifite ubushobozi bwo kuba cyafata igihugu cya Kenya n'umujyi wa Nairobi mu gihe cy'iminsi irindwi, biteza polemike muri mu bihugu byombi, nyuma arabisiba. Hari n'ikindi gihe yigeze gushyira kuri Twitter ifoto y'umugore aravuga ati ingabo zanjye abasirikare banjye aho muva mukagera mwese, abo mu mpande zose ndabahamagarira gushakisha uyu mugore mpaka mumubonye. Reka ndebe mu magambo yakoresheje iki gihe, yaranditse ati imitwe yose y'ingabo igomba gutanga amakuru niramuka ibonye uyu munyacyaha. Ubwo ni umugore yavugaga ati uyu mugore arashinjwa kujagajaga intekerezo za generali ahita atabwa muri yombi, arangije ashyiraho nono n'igihembo ngo cy'inka 20 nk'ishimwe ku muntu uzamushyikiriza uwo mugore. Ni ibintu bya bitavuzweho rumwe, ni ibintu benshi bakunze kuvuga yuko uyu mugabo bakunda kuvuga ko asoma kuri Kamanyinya, yamara kugakacira kakamutera intekerezo zisa nkaho ziri muri dimension irenze y'abandi, agatangira gutekereza ibintu bo mu buryo badatekereza, ariko kandi akaba n'abashyigikira ibitekerezo bye. Nk'ubu nk'iki gitekerezo cyo gushyingira abagore bo muri IT akabashyingira abasirikare mu gihugu cy'Ubuganda, ari abantu benshi bagihaye ikaze. Nk'uko nari maze kubwira uriya munyamabanga wa leta yabivuzeho, ariko hari n'abandi nk'uwitwa wenda mvuze ku bitekerezo byabo nk'uwitwa Nasa Tushabe avuga ati we asa nk'uwakigaye ati waba se wakiriye ubusabe bwo gushyingirwa bw'abaturutse mu bakobwa bo muri Karamajongo, iki ni igice cyo mu majyaruguru y'uburasirazuba bwa Uganda, ngo bari ku mihanda ya Kampala bakeneye gutabarwa mbere y'ibindi byose. Aka gace kitwa Karamajongo ni agace kazwiho ubukene n'iterambere riri inyuma cyane mu gihugu cy'Ubugande, kugeza ubwo baciye n'umugani abagande bakunda gukoresha uno mugani, anavuga ko ari umugani iyo umuntu babona yananiranye atari kuhinduka baravuga ngo I can't wait for the Karamajongo to develop. Ati ntabwo ubwo ni ukuvuga ngo ewe ntacyo nkutezemo, we can't wait for the Karamajongo to develop. Ntabwo ni expression bakoresha, ni nka kwa kundi bavuga ngo akabaye icwende ntikoga. Aba rero b'Karamajongo barumva barimo barandika ibitekerezo bavuga bati urinda ujya gutabara abo mu bindi bihugu ab'Karamajongo bamerewe nabi bo wari wabarebaho. Hanyuma abandi nabo nk'uwitwa Message Frank we akavuga ko abagore bo muri IT n'abandi bose ngo bakagombye kubona umuhati n'ingufu biri muri General Muhoozi. Ati ubwitange bwawe bwo gufasha abakeneye ubufasha bukomeje gutuma tukwigiraho byinshi, tuzakugumaho generali. Ingingo iganisha ku bagore ntabwo nyine ari ubwa mbere Muhoozi ayivuzeho, yigeze no kuvuga uburyo ku isi yose nta mugore mwiza ubaho uruta umugore we. Ubwo uwavuganisha Charlotte Nankunda Kutesa ati nta mugore mwiza uruta uyu mugore muri isi ya Rurema.
ubwo kandi yigeze none no kongera kuvuga ku batinganyi aravuga ati abatinganyi bari kwangiza hazaza habakiri bato mu bihugu byinshi ati ko atagomba kubi ati ntago ngomba kubirebera ngo nceceke nk'umwe mu basirikare bakomeye muri Afrika Afrika yigeze igira ndo umusirikare ukomeye ntago nareba abantu bangiza hazaza habato ngo nceceke ati kuryamana n'uwo muhuje igitsina n'icyaha Imana isumba byose yaremeye abagore abagabo n'abagabo ibaremera abagore nta kintu kuri iyi si kiryoha kurusha umugore amagambo ya Kayini Rugaba ati ari n'ikindi yigeze kuvuga ati abagore beza bo ku isi baboneka mu gace ka Rushele kari muri Uganda ari mu karere bavuga ngo ni akarere ka Kiruhura mu burengerazuba bwa Uganda niho aba bagore bagaragara nibi rero yashyizeho nibyo biri gukorwa ama comment cyane ku mbuga nkoranyambaga bavuga ati Kayini Rugaba yongeye yagarutse mbibutse ko uyu Kayini Rugaba numugaba mukuru w'ingabo z'Ubugande numugaba mukuru w'ingabo z'Ubugande bivugwa ko mu 2026 ashobora kuziyamamariza umwanya w'umukuru w'igihugu cy'Ubugande ni umuhungu wa president Museveni bashyizeho projet bise nyine iriya ubundi yatangiye ari MK movement ariko igihe kiragera barayihindura bayiha ihinduka project yinde nyine igamije kuba yafasha cyangwa se ivuga ku bikorwa bya Kayini Rugaba Muhoozi ni yo projet nawe uyiyoboye ubwe ni Patriotic League of Uganda bayise PLU ni uyiyoboye ahangaha hacamo ibikorwa by'amaka bimeze nka campaign kugaragaza ibyo atekereza kugaragaza ibyo agambire gukorera abagande kugaragaza ama advocacy ubuvugizi agenda akora mu nguni zitandukanye kugeza ubwo abaturage bo mu gihugu cy'Ubugande ngo basige bagaragaza yuko bamukunda mu minsi ishize twavugaga uburyo atarima acanu wakana muramuwe ariko byaje kurangira benshi baje kubifata nkaho ari ibibazo byo muri famiye abantu baba barakuranye bararanywe cyangwa se barabaye muri famiye imwe bikaza kurangira bagirana utwo tuntu tw'amahari yamwitaga igisambo ariko byaje kurangira bigiye mu buryo bituje kuri ubu rero ibya Kayini Rugaba nibyo nababwiye ubwo karagaciyemo kugira ngo twumve no makuru ari guturuka mu bakomeye muri aka karere kacu mugire ibihe byiza turakomeza tugende tubana ni muri ubu buryo tugende tubikoramo nitwa patience uburinge imana